abantu badafite inzara shaha muri ino minsi wagira ngo banyina n'inzobe barahaze bariteretse umuntu w'umugabo asiga imodoka dokimeze gutyo se Asta cu noi, dar nu e ca o tangă, mă fără angajat.
Sorry.
Urakoze cyane keza wanje. Reka ndagukunda baby. Turashize none. Data. Tukiba. Bradaman. Izibitse. Fresh. Rechem. Imagine nawe nuri umuntu mukuru. Ibyo bintu urumva bibaho wakinye. Izo ndazumva urumva ariko zikuru zagenze. Wambe bitwa keze mana ucuruza arahepfo. Kakobwa keze cyane kakabi. Nabikubwiye ko nanaga kurashinze. Nsanga nawe ngo sinzi ukuntu wabigenda. N'abantu bose nsagora batamuze. Oya sha izo nirenge zawe wana. Nabyarenge bo. Urambe bi yari yarantumye telefone urikumva. N'uwo telefone yari yarantumye yari ihendutse kurusha iyawe urikumva. Ndavuga ati rero kujya nkuzana telefone ya make ngewe. Reka mbaze nyikaragura mwana w'umukobwa muto ugishaka guteta. Agenda bayiteteraho none wowe nzagushakira telefone nziza ya original kandi nawe nta n'amafaranga ari wamara turaje kwirukanswa n'iki amafaranga se urebye kuri njye amafaranga ari ikibazo amafaranga si ikibazo ahubwo mva mva dusigaye dupfa ubuntu bw'ubukaritasi nkugiye urabizi nanga umuntu ndengeza unambeshye kandi ngiye nari nakubonyemo umuntu wa danje wakinye yego kwemeza ko ntari kukurengeza dore wayibonye reba sha ye noneho niba ari maso ari inyuma reba sha reba ijisho sha none akagakanaye wa mu bebi wanjye Mufatura kaza na fosete wowe. Baba irumbwire noneho karabaye. Telefone no original. Fata telefone yo kufata no mu kiganza wumva ukuntu ziba zimeze. Kuva nabaho. None ibi ngibi niba ari ushize ko wana yifata gutya. Iyo wayitwara nk'isakoshi. Wajya wanambaye zaga. Hano muri koshe tugatushyira mu rufunguzo rw'inzu n'amafaranga. Wajya wanambaye zaga zaza. Zazi ndizi bakubitisha muri kacu. Umva se wakintu. Ndakuvana mu ijisho. Ngo nicyo nkwemera ntago ujye umbeshya. Ntago nakubeshya kabiri baranze. Akagagaza ngahe. Saka miliyoni. Iki? Miliyoni iyo yose mwa yose nyine ndi kugura ikibanza Nyabugogari usubwo nkubwa ibibanza bizanye ute muri business ya telefone ese uko umuntu avuga agaciro k'ikintu agahita akompara n'ikindi kintu ubwo urumva ibyo bintu bibaho noneho telefone nawe yikompara n'amajoro n'imivuduko mba afite iyo ndimo ndajya kuzishaka imivuduko bro w'amaraso ari amaraso yarandenze ubungubu nta kintu reka nkwereka amafaranga ngiye kugukaraga ndagukaraga 30 30 y'igendere kandi amafaranga ni menshi cyane wakintu ibihumbi 20 30 kuri iyo telefone mbaza se ngo ndayakuraye urakuraye ndishyuza amazi ndishyuza iki ubwo nayabariye birahura n'ibihumbi 30 mwe muri abakire mufite n'abantu na 500 ndagukata senyi se yo kugura cage kuko nta cage ngira wiki niko bamenye senyi se cage yica ariko ngiye telefone mba nazira naragenda hano nazikwenge ngata nkuzana na charger yayo salama boys Wowe ni wowe ndi kureba ariko nawe ngenda arengererezaho ngiye nta kintu ngiyewe ngenda arengana nawe ngiyewe se tubigenze mu telefone wizi ngubitsi ngiyewe se ndima ako tonto no nda gatsi tonto bangwe icyari ngiyewe umujura tonto rika ngiye nari hayi mu frera mi Nusona nakwibike se telefone yawe ndayiba se ngo nyimarishije ngiyewe uzi telefone mba mfite se bikubwiye ku neza nk'umuntu wo muri karitsiye nari nsanzwe nsa
cyane ama telefone wavanye ari amwe nange mbigusubije kuboneze no karitsiye baranze ndikavukire nta muntu ndiba numwe niba ni wakubwiye ko namwe byo yaranyitiranyije yarandose telefone ngende za na telefone wavanye mu modoka ariko sibi ni ibi umuso wabajije abantu bose baranga muri uwo mwanda nama telefone wavanye mu modoka yewe uyu guye na telefone umukobwa na use boss we no nubwo ureba ibyiza ngo nashishwe uyu mukobwa akira telefone nakubwiye kandi nawe ubirimo hanyuma ibi ni ibiki nta kamera uzingi nyimbe ku rupangu rwanjye kamera yo ndayinzira hari hanyuma ibi ni ibiki nibyo cyangwa si byo ndebere kimwe nibyo cyangwa si byo uyu ni njyewe kabisa ni wowe ni njyewe bose urabyemera ko ari wowe ndabyemera ko ari njyewe umva kamera yanjye itibeshye sawa ubu cyari gikurikiyeho ni iki mu mahoro nta bintu bisakuje nta muntu ubwiye nta ki nta mitekano nta ki tugiye kugenda nkoreza amatelefone yanjye wayashyize hari ikindi ngusabye nta kindi ngiye telefone ndabisana mba nazi simbi ikiza cyangwa wowe ntukajya witera mu bintu utazi hanyuma tugende mu byanjye urumva tugende nta kibazo ibindi bintu ngiye nta ribi kabisa nta ribi ngiye rwose telefone zanyu ndabona wena wena telefone ako wakuse ntabwo uri kumva ibyo bose ari ku I don't want peace I want problems always namwirya sima wangu namwirya sima